Bombori Bombori. Ariko uyu muntu ndagukomangira arumva ra? Ese ugira ngo niyo umuntu ari mu ndaki abasha kumva? Cyangwa ubwoba bwa mutashi? Reka nongere nkumange ntumve. Ariko se Bombori yewe ni Bombori Bombori. Humura nta wundi turi kumwe. Fungura nari nkuzaniye agakoma. Aho mu ndaki fungura nta kibazo. Niko ye ubu buzima nibwo bayemo hano mu ndaki ya yo dorimbeba inyuze ya baba we niko ba ubu buzima kuko nibwo bayemo yo dore nahisemo kuza mu ijoro nza nyonyomba kugira ngo abanyerondo batafa. Murakoze cyane. Akira dore nakuzaniye agakoma. Murakoze cyane. Ndabizi inzara yarigiye kukwicira hano mu ndaki. Murakoze cyane. Ugize neza. Ngize neza isiki ubonye nabaye nazanye n'intore zirusha intambwe ikirebera uburyo ukomeje guhondobera hano mu ndaki koko ubu n'ubuzi. Oya se kandi reka kwimyoza. Dore akira gutomera wagakoma uranyihanganira nabuze uko nkuzanira kapiri munsi hanze ahangaha abantu bariye umwanda ngo bampore iki akunda indonyi ntabwo nashoboraga kubona aho nyura ngo nkuzanire kapiri munsi gutomera ye baba we uwo ninde se kandi ukoma ubu se kuko bamenye ko turi na hano mu ndaki koko dore bampore dore sesera sesera hano mu mwobo ubu ntiwaseseraga mu musarani dore sesera uyu muntu aradukoraho bamenye ko turi mu ndaki. Reka mfungure ndebe. Ese ni mwege paste yemwe kariu abantu bari babagamo hano barasuhutse ntago bakihaba. Ntaka twibe sinamutumye kutwiba ndagwe ngo iriya miliyari turayishaka. Ko nababwiye ko rwose pasiteri umuntu wabaga mu hano yasuhutse rwose turayishaka. Ibyo bya miliyari bizanye ibindi bintu byo kuvuga ngo ndasaba imbabazi. Oya, yagombaga gusaba imbabazi iriya miliyari ifite ku meza agakora screenshot yayo niba ari screenshot nimba ari agafotora. Ariko rero pasiteri nubwo mvuganira yibereye mu ndaki ndetse akaba yenda yiyemera ko yafashe indonyi ariko niyo umuntu yakoze icyaha asaba imbabazi. Wasabira umuntu imbabazi inkweto zawe akizi ifite mu gakapu? Nyine urumva akizi ibitse. Ariko rero pasiteri izo nkweto yemeye ko yazibonye mu buryo bw'indonke njye numva nta kibazo umuntu yamuha imbabazi. No, ni miliyari nayizane hano. Umva nzigisha mpereze Bombori Bombori.